Amahoro amahoro inshuti bakundwa muri Yesu Kristo, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu aho mwerereye hose mu migabane itandatu igize isi. Abankurikirana muri Bwotamasimbi ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Bari muri Afurika ndabasuhuje namwe, Imana yacu ishimwe. Uyu munsi wa none ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kindi kintu twasigaranye turimo umwenda buri muntu abereyemo mugenzi we uretse urukundo. Nje kuvuga ko kuri piliye eshatu, inkingi eshatu zabanenye zubakiye ku rukundo, amagambo atatu akomeza urukundo habe mu bantu bakundana muri rusange, kuko twese tubayeho dukundana, tubayeho muri ubuzima dufite inshuti, ariko uzasanga mu bushuti tugiye dufitanye n'abantu bagenzi bacu, abamama bagenzi bacu, abapapa bagenzi bacu, abashumba bagenzi bacu, abo twashakanye. Ikiryo n'urukundo ni muri angere zose, ntuze kugira ngo ni hagati y'umugabo n'umugore, hagati ya sheri na sheri, hagati ni ukuvuga ngo aya magambo atatu azagufasha mu buzima bwawe niba Imana yarakuremanye umutima ugikunda abandi. Hari ukuntu umuntu aba ari umuntu uri mu buzima bwawe ariko mudakundana. Ikintu abantu bajya bagitandukanya. Iki kintu iyo utanagitandukanyije unakora n'amakosa mu buzima bwawe. Hari ukuntu abantu bose baza mu buzima bwawe ushaka kubashyira mu cyumba kimwe. Ugashaka kubashyira mu cyumba kimwe mu buzima bwawe, bakinjira mu buzima bwawe ibintu byose bakaba babizi. Uzarebe mu buzima busanzwe hari ukuntu umuntu aba afite inzu y'icyumba kimwe. Si uko bimeze, cyangwa y'icyumba na salo. Icyo gihe ibintu byose ufite, ibyo winjije mu nzu byose nyine ubipakira aho ngaho. Ariko muzarebe babana Imana yagiriye umugisha yo guhereza inzu nini ifite ibyumba binini pe. Agira aho abika imyenda, akagira aho abika inkweto, akagira aho abika amashakoshi, akagira aho abika amabase, akagira aho abika mbese. Niko byagakwiye ubundi kuba mu buzima, kubera ko abantu bose baza mu buzima bwawe ntabwo ukwiye kubicaza mu byumba bimwe wa muvandimwe we. Bose bashyire mu nzu yawe. Rero ubu nta muntu ugusura akaguma muri salo ariko undi ukamujyana mu gikari akaba ariho muba mwicaye. None se hari igihe haza n'undi none ugahita umujyana mu cyumba cyawe akaba arimo muba muri. Ese ubwo abantu ni bamwe mu buzima? Nkuko udashobora kwicaza gushyira abantu mu nzu yawe mu byumba byawe byose mu buzima busanzwe, aba ariko n'ubundi muri iyi yangere y'urukundo abantu bose baje mu buzima bwawe muvandi ntabwo uba ugomba kubereka ibintu byawe byose ngo wishyire hanze wibwira ngo urabakunda. Ahangaha niho uzasanga amakuru yawe anyanyagiye, mu kanya ukitereza igikomere, mu kanya amakuru yawe amwe agasohoka ntumenye uwayasohoye ari inde, kubera ko abantu bose bashyize mu cyumba kimwe mu buzima bwawe. Gira abo ushyira muri salo ubagumishe muri salo, ugire ibindi byumba, ugire ubundi buzima bwawe ubahezamo. Gira uwo winjiza mu cyumba cyawe. Buri umuntu ushyira mu cyumba cyawe wowe yanakubona wambaye ubusa, uri kwambara, uri kwisiga, uri kugira gute, ni wa muntu uzamenya amabanga yawe y'imbere. Hari n'undi rero ntujyana mu gikari. Mu gikari buriya ni ahantu h'ibanga. Mukunda kubona ko mu gikari akenshi bashyiraho n'akugi ko kugira ngo umuntu adahita aza ngo yirohe mu gikari. Mu gikari ni utuntu tw'ibanga dukomeye. N'abafaransa baraciye umugani baravuga ngo remuveze range or nettoie à l'intérieur de la maison. Ntabwo umuntu azizana kwireba, bivuze ngo ibintu utuntu hino udashaka abandi babona niyo mu gikari. Ntabwo abantu bose bazaza n'umushyitsi ubonye bwa mbere umurenze muri salo mwinjize mu buzima bwawe. Nagumana ayo makuru yaho muri salo nyine, nagumana amakuru azi ari aho ngaho. Ibindi byo mu buzima bwawe buri deeply ubyihorere. Ariko ndashaka kugira ngo twinjirane muri ba bantu mu buzima bwawe winjiza mu cyumba cyawe uraramo ukanabashyira mu gikari. Kandi mwabyumvisha hara mu mwuka kuko sinde mu mubiri. Ba bantu uzagira inshuti bikaba ngombwa ko babwira amabanga yawe y'imbere, bikaba ngombwa ko ari umuntu umenya ubuzima bwawe nubwo abandi batazi, ashaka kuba ari inshuti cyangwa ari n'umuvandimwe wawe. Kuko hari ukuntu umuntu abavukana n'umuntu banakundana noneho we ukaba ufite umugabo muri inshuti kandi munabana mu nzu, ukaba bavuga ati umugabo wanjye ni inshuti yanjye, umugabo wanjye ati ni muvandimwe, ni papa, ati umugabo wanjye mbese ntamufite. Hari amafamiye ameze gutyo. Umugore akaba afite umugabo uri n'inshuti ye, babana mu nzu kandi ari inshuti ye, ari ibintu byinshi. Tiyo ko ufite umugore wawe kandi mubana mukaba muri inshuti, ari n'umuvandimwe, nta kantu wakora ngo umuhishe. Icyo gihe mugira urugo runaryoshye cyane.
buriya mbere yuko abantu babana mwakwiye no kubanza kubisha uterega mbere yo kuba mbere yo kujya yo gusota ku rwego rwo kubana mwagakwiye kubanza kubisha imbere na mbere kaba nta kintu ushaka guhisha umuntu mugakundana mwabona rwa rukundo rumaze gukura akaba aribwo muvuga atari kuno rwaratse tukibarira ariko abantu bashyira kubana mbere yuko bakundana murumva atari ikibazo umuntu ashyira ikintu cyo kubana imbere kikaba rimwe gukundana bikazaza nko kuri show ya gatatu kandi bagakwiye gukunda umuntu bwa mbere na mbere rwa rukundo rwakura akaba ari rwo rubadigita kuba mwavuga ngo mubane icyo gihe rero uzemera kubana n'umuntu udakunda n'uruhembera mugeze muri urwo rwange nagukorera ikosa ntunanirwe kuryihanganira kubera ko utabanje rukundo mbere na mbere muri urukundo y'urumufitiye n'indi kosa yakora nyuma mu bantu ushobora kumwihanganira buriya muzabigenzura amakosa yose akunda kuvuka mu miryango ibintu bigashwabagurika ni uko urukundo rwaba ari rukeye ariko ruramutse ruhari burya nta kintu umuntu ukunda utamubabarira pe umva wa muntu uvuga ngo urakunda atari ibintu by'imikino naho yagukorera iki urababara none iminsi 2-3 ariko kuwa kane ukibona wamubabariye kubera ko nyine mukunda urukundo rwanyarwo ntirupfa urukundo rwanyarwo ntiruzima burundu ashaka kubabaza mukamara n'ikimoro mutavugana ariko wajye ko ukabona nyine rwa rukundo kuko rukurimo urongera mubabariye nuko murasubiranye urwo rukundo rwo kugira ngo rubashe kuramba uwo muntu ufite mu buzima bwawe ukunda ubwira amabanga uririra wababaye agategura utugukaririraho uyu muntu kugira ngo urukundo rwawe nawe ruzarambeje kukubwira ibintu 3 uzajya ukora kugira ngo uru rukundo rubashe kuramba ashobora kuba ari urukundo rw'umuntu muhuje igitsina nta kibazo cyangwa mutandukanyije igitsina kuko mu buzima dufite abantu tugiye dukundana mu buryo bumwe n'ubundi urukundo rwo ari rwo rwose ruzubakire kuri utu tuntu 3 ruzubakire kuri aya magambo 3 niba ufite umumama w'inshuti yawe mukundana urukundo rwawe kugira ruzarambe ruhoreho uzarwubakire kuri utu tuntu 3 nitubonekamo ntabwo urukundo rwanyu ruzarangira niba hari umugabo wawe mufite mukundana mubana cyangwa ugerageze utu 3 twongere twubakwe mu rugo rwanyu niba ari sheri wawe muri gufiyansanya se cyangwa mutaragera no ku rwego rw'ubufiyanse mukikundanira biraho utu tuntu 3 n'ujye tukoresha mu rukundo ni ukuri urukundo rwanyu ruzakura kandi ruzaba rwiza utitaye ngo uri umugore utatengura igitsina gabo tugomba kukuranga akantu ka mbere kazagaragara mu rukundo ni ukubwira umuntu amagambo meza buriya yubaka urukundo bikomeye amagambo meza yubaka umutima w'umuntu mwabavandimwe hari ibigabo cyangwa ibigore cyangwa abakobwa cyangwa abasore iyi weekend nabihaye bakora bagira amagambo bari mu kanwa kabo gusa nta jambo rizima rishobora guturuka mu kanwa k'umuntu ujye uhora ubwira umuntu mukundana kumukunda ariko abantu muhuje ibitsina apana umwuka wa homosexuality ntuzabafate hari ukuntu ubwira umugore wawe ngo ndagukunda akaba shitani yazamukiraho ariko aba sex opposé rwose iri jambo rya je t'aime I love you rikuvuye ku mutima kandi apana ibyo kugenda byo kumunwa gusa ndagukunda twumvisha ikikurikizaho je t'aime ubundi ifite ikintu kiyikurikiza kugira ngo ibe je t'aime yuzuye gukunda bifite ikindi kintu cy'igikorwa gikurikiraho kugira iyo gukunda yuzure umuntu ukunda hari ibintu urwo rukundo rugutegeka kumukorera byiza ibikorwa byo rubwira umuntu mukundana kumukunda ubimwandikire ariko bikuvuye ku mutima apana ibyo kumunwa nyene ubimwandikire nubwo wamubwira inshuro 3 ku munsi ntacyo bitwaye umugabo mukundana ujye umubwira ko umukunda umukobwa ukunda ujye umubwira ko umukunda umwana kuri mama ujye ubwira mama ndagukunda papa ndagukunda rwose utu tuntu dutuma urukundo rukura tugatuma urukundo n'uturungo ibirungo 3 by'urukundo ngibi rero je t'aime rwose kwimubwira mu gitoro saa 7 ntacyo bitwaye rwose nta tegeko ribihana mwa muri kuvugana kuri telefone kwimubwira nta kibazo aka nakarungo kambere katuma urukundo ruryoha ibirungo 3 ikirungo cya kabiri ni ikirungo cyitwa pardon niba ufite umuntu ukunda ukaba mu mutima wawe nta kintu cyo gusaba imbabazi kibamo aba bagabo mu nkurikiye hano mukunda namwe basore hano ntabwo ari ku muyoboro w'abantu b'Imana mwebwe ndizi neza ko mudafite ya mico y'abakina ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe niba wishakira urugo rwiza ukaba uri umunyamasengesho ukaba uri umupapa usenga ukaba uri umusore usenga ukabishakira urugo rwiza ukabishakira urukundo hagati yawe n'uwo mukundana jya umenya guca bugufi umusaba imbabazi igihe wamukoshereje nta kosa ririmo none se nudasaba imbabazi ku muntu wakoshereje kandi ari we muri gukundana ubwo uzajya kuzisaba nde
ikosa ryabaye hagati yawe nawe, ntabwo ari bugusuzugure ngo nuko umusabye imbabazi, ahubwo yabaga aruzi ukuntu abagore iki kintu kidutusha, kubona umugabo akubwiye mbabarira nagukoshereje, uhita wumva isi yose ikumanukiyeho, wumva wishimye. Ariko abagabo benshi ntabwo mugira iyi attitude, ntabwo mugira uyu muco wo kuba wababaza umuntu mukundana, wababaza umwana wawe, wababaza umugore mubana ubwiye ati mwana wa mbabarira rwose nagukoshereje. Ngiye agahungu kanje ngasaba imbabazi. Hari igihe nk'ubwo rimwe na rimwe ariko ntabwo bikunda kuba. Hari igihe kuri kosa ariko nkamuhana ntabanje kureba neza, kubera ibintu by'abana nyine hari umwana ahita akora ikosa nawe ugahita nyine ufatira hejuru nk'umubyeyi, nkaba nyine ndamuhannye mucishije akanyafu. Noneho nyuma akasobanurira akambwa mama ho yerega unkubitiye ubusa nagize gutya, nareba kandi koko sanga koko navuga ni mwana wa mbabarira n'ukuri mbabarira nakoze ikosa, nkakayambira nyine nkagahanagura habwa ni mbabarira kandi koko nibyo rwose ntabwo nari nabibonye, mbabarira ahubwo ndica n'amandi, ngahita nyine nkica amandi nkagashaka kukagura yawurute cyangwa n'igiki akantu kabona nyine karatuje. Hari igihe ababyeyi murimo hano mushaka gukosereza umwana ntumusaba imbabazi, kambaho ubuhamya bwigeze bumbaho ngewe ubwanjye, sindi umushumba, nigeze nzana umuntu ufashe imirimo yo mu rugo umwana. Noneho hari ahantu najyaga mbika imyenda y'umwana, nayitenze nayizinze nkabika iyo gukorana niyo kuza kurimbana. Umunsi umwe dushaka kujya ahantu, noneho nza kujya kureba imyenda nshaka ko umwana yambara, numvaga ariyo nshaka ko yambara, ngiye kuharebera ndayibura. Umwana ntangira kumwataka ati imyenda y'umwana yagiye he, warayanitse barayiba, intambara ndayimeza nyine, ati mbwira ukuntu waba umaze amezi ngahe hano, ibi nkaba ntagiye kubura ibintu ukihagera, yari ahageze vuba hamaze nk'ukwezi n'igice, ibintu ntabwo byumvikana. Ndamusarana nyine. Kumbi hari umunsi nigeze nirwa mu rugo nta kintu ndi gukora, mfata ya myenda ndayizinga nyishyira ahandi hantu muri garderobe ndatenga, nibagirwa ko ariho nayisize. Umwana ntangira kumuharasinga mvuga ngo yanitse imyenda barayiba, arayicunga, fata ibintu nayo barabyiba. Ye baba mwakagira Imana we, naje kugenda ndebye mu iyo garderobe sanga imyenda y'umwana nibi. Nahise mubwira nti ngwino nkubwire, mbabarira ngusabye imbabazi, hari umunsi wari wagiye ndayifata ndayizinga nyishyira hariya nayo nibagiwe, mbabarira rwose, mbabarira pe nakubabaje uranarira ko nagushinjaga nyine ko baba barayibye cyangwa nayo waba wayitanze, mbabarira rwose. Umusaba imbabazi icyo gihe nica n'amande, ndavuga nti ndakugura udukweto twa 5 ugiye wambara, nica amande. Umwana mbona umutima ubaye neza. None se kubona ndasabye imbabazi umukozi hari aho mwayi? Ndi umushumba nda apotre nkasaba umukozi imbabazi, hari ikimwaro kindiho? Ubu se nitukiri kumwe se umwana mwiza? Reka mureke mbabwire, icyo waba uri cyo cyose, waba uri umuyobozi umeze ute, waba uri igiki, ugakorera umuntu mubana ikosa, umuntu mubana ubuzima ku munsi, ubuzima musangiye amanywa nijoro, umuntu ushobora kurwara ugahamagara, umuntu w'inshuti yawe uzi ubuzima bwe, kuki umukorera ikosa ntumusabe imbabazi? Ese ubona kwikakaza ugafunga ukikakaza, ubona ari byo byakemura ikibazo? Ese nibikakaza ko urukundo rwa n'ubanwe mufitanye uri bwangirike, ubundi urunguka iki, so urahomba? Waciye bugufi ukagira umutima. Ese ejo muri tumaze kwiga ukuntu umuntu aca bugufi. Dawidi ko yubaraye agasaba Imana imbabazi ntiyari umwami, uri kwanga gupfukama usaba imbabazi wowe uri igiki? Umuntu ukunda, umuntu ukuraho ibyishimo, niki cyatuma utamusaba imbabazi igihe umukoshereje? Ese ubona ko utamusaba imbabazi urukundo rwanyu rukangirika, umubano wawe mufitanye ukangirika, ubona ari bwuri bwunguke? Ese no mutakaza mu buzima bwawe, urumva ko umutakaje ntacyo uri buhombe? Buriya mureke mbabwire ubuzima turimo dukenera abagenzi bacu mu buryo bumwe n'ubundi. Niba Imana ikugiriye umuntu igafungura amarembo y'uwo muntu, imico yawe niye bigahura, ibyiyumviro byanyu bigahura, navuze no ko ari muri angere zo ushaka ufite umumama w'inshuti yawe, nawe uri umumama uruhukiraho, usigira umwana, ubwira utwawe ukumva uraruhutse, bene abo bantu nibo ndi kuvuga. Cyangwa ukaba ufite umugabo muri inshuti nawe uri umugabo, cyangwa ukaba ufite umusheri bisanzwe kuno abantu bakunda n'abatandukanyije ibitsina, nta kibazo. Guca bugufi ukamusaba imbabazi, urumva uri umuntu nawe wakoze. Se simbabwiye ibyambayeho nda apotre, kuki wumva ko utari marayika, wakumvishe ko utari marayika nawe wababaza umutima wundi muntu? Aho niho nanababwiye umuntu aba agomba kumenya gukora ku marangamutima mugenzi we, kwitaza gukora ibikosa, ugakora ibintu bimubangamiye. Ariko hari igihe kuko uri umuntu ushobora gucikwa, bibaho. Ariko igihe ucitswe saba imbabazi, pardon nta kitwaye muvande.
nko kujya imbere y'Imana ukayisaba imbabazi ukongera ukiyunga nayo ujye usaba imbabazi. Iki kirungo cya kabiri gituma urukundo rukomeza kugira ingufu. Icya gatatu ni ikirungo bita merci, thank you, urakoze. Ni gute umuntu mukundana yaba uwo ari we wese agukorera neza ntumushimire? Warerewe hehe? Aba bantu mukunda kugira uyu muco wo kudashima, mwege mutajya mushima n'Imana mu nsengero. Ubundi ntabwo waba uzi kudashima Imana mu nsengero kubyiza yagukoreye ngo uzamenye gushimira inshuti yawe, yaba y'umugore mugenzi wawe cyangwa umugabo mugenzi wawe cyangwa umugore wawe mubana. Iki ni ikindi kirungo abantu batajya bashyira mu rukundo rwabo, kandi iki kirungo gituma ibintu biryoha kurushaho. Yagutekeye, yaguteguriye, urariye, uraryohewe, ntunamubwiye ati sheri urakoze, ntubwiye ati yo mushuti wanjye urakoze rwose. Harimo nk'abashuti bajya badutegura nk'utuntu tw'udusurprise bakavunika bagategura utabizi, wajya kugira ngo uze kwishima, wajya kubona ukabona baragutunguye ari nka 2 cyangwa 10. Warangiza mu gusoza ntugire n'ijambo ryiza ubabwira, si ugomba uri normal. Ntunabashimire, ntunabasabire n'umugisha kweri. Mwarerewe hehe koko? Merci ituma urukundo ruryoha. Yaguhereza impano ukamushimira, kumushyikirana w'abashakanye waryoherwa ukamushimira, ariko mwabaye muti. Ubu hano hari abagabo batari bigera babwira n'umusore we ngo sheri urakoze, ndishimye, byari byiza, abe n'umunsi n'umwe. Kandi ubu hano harimo n'abagore nabo, reka nzajya mbabwira njyewe ndi umutambyi w'Imana. Hano harimo n'abagore baraho, umugabo akora uko ashoboye aho ngaho iyo hirya, akavunika ukamuvuna, wanamara no kwishima ntunamushimire, nkubwiye sheri urakoze. Muteye muti abantu mutazi gushimira. Iri jambo rifite toni ripima mu rukundo, iri jambo ryambabarira ripima toni mu rukundo, iri jambo rya je t'aime ndagukunda ripima toni mu rukundo. Ibi birungo bitatu iyo bifite mu rukundo rwawe ndakubwije ukuri, sha urukundo rwawe ntabwo rwabiha, nta nubwo rwapfa gusenyuka. Ibi birungo birimo izi piliye 3. Uzi kumenya ngo umuntu dukundana ni mukosereza ndamusaba imbabazi sindi bwikakaze. Uzi kumenya ngo uramubwira amarangamutima yawe shire ndagukunda, nkunda ibi nibi, nkunda iki, nkunda utu. Uzi kumenya ngo urakoze. Ye baba mana we, hariho ukuntu umuntu ukundana mu rukundo agakoresha imbaraga zose, akakwandikira utumessage, hariho n'abajya bakora udushya, ukajya kumva arakubwiye ngo ngo hari umuntu gushaka kugurira inkweto, ngo mbabarira umfashe ngo nuwo muri famille ngo n'umudamu ngo kandi munganye kirenge, ngo wamba bari yahuri ukaza ukamfasha kujya gutoranya, ukagenda utuzingura gutoranyiriza umuntu, wajya kuri ukabona ni ya mpano, ni impano yawe. Nta bantu twari twabaho akugwena ako kantu. Hari témoignage y'umushuti wanjye ufite dusengana, umudamu yarafite umugabo we uri hanze, ariko barasenganaga ibintu nyine biri aho ngaho. Neho umusore aza kujya muri mission, undi yari umukobwa yabagino, ariko umukobwa yajya gusenga, Imana ikabwira ngo dore umugabo wawe ngo yagiye muri mission ngo gutya. Imana arabubwira ati dore n'ikimenyetso cy'uko ari we mugabo wawe agiye kukoherereza impano kandi ari hanze. Noneho uwo mugabo uwo musore yarakira umusore yagiye muri mission akundana n'uwo mukobwa biraho, ariko atari yakamubwira ko ari we yifuza ko bazabana, gusa barasenganaga. Ariko umusore we mu mutima yamureba nyine akumva aramukunze, yamuberamwe umugore, ariko atari yabimubwira. Umusore rero yurira indege, ariko abifite ku mutima avuga ati nubwo ngiye gukorera amafaranga, ariko uriya muntu ndamukunda, mana umfashije nkazaza bataramutwaye nahita mu propose. Kubera ukuntu yamukundaga rero amutegurira impano, aririye ayohereza ku kibuga, yayohereza i Kanombe. Hari undi muntu waje nyine ngo baze kuhahurira ayifate. Umusore arangije amukora akantu nkakora nimbabwiye, aravuga ati yewe ati shati se wazaje kuri aeroport tugahura n'umuntu nzaba nohereje, ataka kumpera utuntu nkazakubwira umuntu utunyoherereza. Urumva nyine bari basigaye barasenganaga, banaziranye biraho bisanzwe, harimo n'agakundo nyine kadakabije. Umukobwa ngo ashaka no kubanza kwanga, ashaka no kubanza kwanga, avuga ati se uyu mugabo musore ushaka kunsiragiza ngo ngi Kanombe ngo gufata ibikingo zabyohereza undi muntu, ashaka kubanza kwanga. Kera kabaye aza kujyayo nyine ariko ngo yikurura atabishaka. Agezeyo bamuhereza iyo mpano, impano arangije arayijyana, amuhamagara none se impano bayimaye nzayijyane kwande. Umusore aravuga ati ni yawe. Yo muranyumvira? Umukobwa ahita yibuka ibintu Imana yari yaramubwiriye ku musozi, ko umugabo we ari hanze akora akazi kanaka, kandi ko agiye no ikimenyetso ariko agiye kuzamuhereza n'impano. Umukobwa uwo munsi ahita kumfirima nyine ko ari we.
murumva rero bavandimwe, niba mushaka kugira urukundo hagati yanyu, hagati y'abana b'Imana, hagati y'abakristo n'abashumba, rega rukundo umushumba nawe afite abakristo b'inshuti ze b'inkoramutima cyane, natwe tuba tubafite b'inkoramutima. wa wundi akabazo kavuka mu itoro kabura muhamagaye, wa wundi kwitora mufite ikintu narako kabura muhamagaye bwa mbere ati ngwino nkubwire turi gutegura ibintu bine ku rusengero, ngwino tuba tubafite natwe. Muri hangire zose nta muntu ubura abantu yiyumvamo bakundana ku buryo bitewe nyine na domaine ugiye urimo. Mu bakozi mukorana ufite mwo mukundana nawe, niba mukundana nabivuze ukaba ufite urukundo rw'umwihariko, ufite ukuntu winjije umuntu mu buzima bwawe mu cyumba na hehe, udutungo dutatu ntituzabure. Shalom.